Nugushima Imana kuko ubonetse. Mumeze neza aho ngaho muri? Ya, tumeze neza rwose turashimye nyagasani. Nuko nuko Imana ishimwe rwose rero rwose twa uri rutica umugambi rwose kuko ugize neza kuba uje ubonetse ndetse reka duhite dukomeza tujye mu kiganiro cyacu nyirizina ariko rero na mbere y'uko tukijyamo ga doktori reka mbanze nkureke usuhuze abadukurikiye n'abazakurikirira iki kiganiro mu bihe bizaza. Ijambo ni iryawe. Urakoze cyane kuba wadutumiye. Nanjye reka mfate umwanya rero nsuhuze abakunzi ba Radio Urumuri. Ngushimire wo wafashe uyu mwanya ukanihangana kubera ibibazo by'ikirere. Ni ibintu abenshi bituba tutamenyereye, turagerageza ibishoboka. Ndetse nari nanakubwiye nti nubona videwo idakunda tuvugane bisanzwe, ni ijwi ryanjye, ntawavuga ngo naryiyitiriye, ariko nanone tugerageze no kugendana n'ibyo abantu bifuza. Murakoze cyane. Nibyo murakoze cyane Docteur ni byiza umeze neza urakoze ubu rero ntabwo nakwirwa nkuvugaho byinshi nkwintroduza kuba kuriki Radio Urumuri barakumenyereye ariko wenda nko mu gihe haba hari abashyashya kuko n'abandi bagenda biyongera nagira ngo mbibutse yuko uri umunyapolitiki ariko ukaba uri n'impuguke mu by'amategeko ukaba uri n'umwarimu ubwo rero ibindi ariko mu bijyanye na politiki ukaba uri umuvugizi wo mu ishyirahamwe cyangwa ihuriro nyarwanda RNC ariko nkaba mu by'ukuri twagutumiye kuri Radio Urumuri nk'umusesenguzi w'ibibazo w'ingingo zirebana n'ibibazo by'Abanyarwanda ariko rero birumvikana burya muri Afurika iwacu umuntu abanza akavuga amakuru akavuga ati bimeze gutya na gutya burya nta munyapolitiki ujya ugenda atavuze politiki mumeze gute mu ihuriro nyarwanda RNC Ya, mwihore Nyarwanda, duhagaze neza n'ubungubu. Ni nakubwiye ko twari turi mu nama mu minsi ishize, wenda abantu mwumvishe ko hari ibibazo twagize, ni ibintu bisanzwe, hari bagenzi bacu twakoranaga, mwumvishe wenda ku bundi buryo bwabo bafata undi murongo, baragenda abantu twari twahagaritse, ariko mu by'ukuri ubonye dusanze batarimo kumva impamvu twabahagaritse, dufata n'icyemezo cyo kubasezera burundu. Ni abantu 10, bashobora kuba wenda bafite abandi bantu bake babyumva kimwe, baragendana, ariko ni Abanyarwanda, ni inshuti zacu. Uzajya agira ubukwe cyangwa se akasabisha umwana, tuzajya tubyitabira, nadutumira, niko umuco wacu dutegeka. Mu byo wanavuze yuko mfite hafi nk'ingofero eshatu, uti uri Wambaze inarenga umunyapolitike. hari. Oya, oya, wenda reka tuzihagarikira aho ngaho. Politike byo mu by'ukuri, igihe turi mu bibazo, hagomba kuboneka n'abantu bagerageza gushaka ibisubizo. Nanjye ndi muri abo bafatanya n'abandi kugira ngo turebe ko twabona ibisubizo by'ibibazo tuba dufite. Turi impunzi, dufite Abanyarwanda bari mu Rwanda babaye badafite uruvugiro, tugomba kugerageza kubavugira. Umwarimu, ni byo, iyo mbonye umwanya kuko ndigisha, abo nigisha bo barabizi, Yego. muri za univerisite barabizi, bo babitangira ubuhamya. Nibyo. Hanyuma kuvuga ko ndi umusesenguzi, nabyo igihe haje ikibazo iki n'iki numva mfiteho ubumenyi, nakivuga. Wenda ikigorana ni uko Abanyarwanda benshi biratugora gutandukanya iyo umuntu avuga nk'umunyapolitike, iyo avuga nk'umwarimu, cyangwa se iyo avuga nk'umusesenguzi. Hari abumva usesengura bakavuga turi hano umunyapolitike, kandi wenda atari byo urimo kuvugaho. Ubu rero icyo niteguye gukora
ni ukugutega amatwi, ndagusubiza nkurikije ibyo umbajije, numbaza mu rwego rwa politiki ndagerageza kubyo nzi, numbaza mu rwego rw'ubushakashatsi nabyo ndagerageza, cyangwa se no mu rwego rusanzwe. Unantumiye wenda no kuvuga imisango y'ubukwe maze kugira imyaka inyemerera kuba navuga imisango. Murakoze. Nibyo, niba ukoze cyane rwose. Niyo mpamvu natwe tuba twagutumiye kuri Radio Urumuri, ntabwo dupfa gutumira uwo ari we wese ubonetse wese, cyangwa ngo tube twanagutumirira ikibonetse icyo ari cyo cyose. Umaze kubisobanura, tuba twagutumiye kubera ingingo iba ireba cyane ubuzima bw'Abanyarwanda. Kuko nubwo yemwe biba bishobora no kuba byanavuzweho n'abandi, ariko ntabwo burya turi abantu ibintu tubibona kimwe, kandi ni nacyo nk'uko uri n'umunyapolitiki unabivuze, nanjye ubwanjye nemera yuko ibitekerezo iyo bitandukanye atari ngombwa ko mu bihe ibyo ari byo byose abantu babona ikintu ibintu kimwe, cyangwa se ko abantu babifata kimwe, nubwo yenda baba bashobora kuba bafite umurongo umwe bagenderaho bose. Ariko ndashaka kuvuga nko mu gihe hariho igitekerezo, ni nayo mpamvu mubarizwa no mu ishyaka ribangikanye n'iriri ku butegetsi mu Rwanda. Nuko burya n'ahandi tubibona, abantu si ngombwa ko bumva ibintu kimwe. Wanabivuze uti mu minsi ishize mu ishyaka ryacu hari abantu babonye ibindi ku buryo butandukanye natwe, biba na ngombwa yuko tuba tutari kimwe kumwe mu muryango wacu wa politiki. Ibyo ahubwo byerekana ko yuko binashoboka ko Abanyarwanda barimo bakura muri politiki, Abanyarwanda barimo bagenda batera intambwe, ndetse ku buryo unashoje uvuga uti ubwo abo bagenzi bacu twatandukanye ku buryo bw'imiyoborere, cyangwa se mu bijyanye n'umuryango wa politiki turimo, ariko mu bindi bisanzwe nk'Abanyarwanda turi kumwe nabo bose. Niyo mpamvu rero Bwana Dr. Etienne Mutabazi, muri ubwo bunararibonye bwawe, twifuje ko duhera ku kibazo kirebana n'imibereho y'Abanyarwanda, ariko kandi twifashishije ijambo ryavuzwe mu minsi yashize n'umugabo witwa General Retired, umujenerali wacyuye igihe mu ngabo z'u Rwanda, James Kabarebe. Nari namaze kurikishaho, nawe ushobora kuba wararyumvise kuko muraba wabikurikiriye hafi. Maze akavuga ko ati guhunga, twarahunze abatahunze 59, bahunze 94. Aranongera avuga ati ubu ngubu ntawakongera kubona aho ahungira, ati kuko akarere twarakayogoje, twarakajagajaze, baradusesemutswe. Okay, gusesemukwa nijye mbivuze, kuko yavuze ati ntaho batwakira. Ariko ikintu gituma byarakuruye amarangamutima muri benshi, ndetse bamwe bikanahahamura, ni uko bitari ubwa mbere byari bivuzwe. Umusaza witwa Pasiteri Mpyisi nawe yari yarabivuze mu kiganiro yari yaragiranye n'umunyamakuru ubu ufungiye ibitekerezo bye, Cyuma Hassan Dieudonné, Imana imworohereze umunyururu. Ayo magambo rero Kabarebe bayasoza avuga ati ubu ntaho dufite twajya. Anatanga n'ingero muri Uganda aho yabaye, avuze Kenya, yavuze na Congo y'ubu. Ati none nta ati tugomba kubana by obligation, ati ni ngombwa ko tugomba kubana. None Dr. mbere y'uko twinjira mu bindi, wowe ubwawe nk'umunyarwanda, mbikubaze nk'umunyarwanda hamwe n'abandi banyarwanda, kuko ufite uko nabyumvise, ufite uko wabyumvise. N'undi hariho n'abavuga ko byabahahamuye, hari abavuga ko byabateye ubwoba.
ariko hari n'abo nabonye babikomeye amashyi mu bari bari kumwe. Wowe nk'umunyarwanda usanzwe wabibonye ute, wabyumvise ute bwana Dr. Etienne Mutabazi? Murakoze, sinzi niba unyumva kuko Ndakumva neza cyane rwose. yego, urakoze, video y'umanza itakiri Niyo ubwo sinzi. wa ndabona itari kuboneka, niyo wanayifunga nta kibazo rwose. Yego, ni Ariko ijwi ryanjye. sinzi. Umbajije uti wumvishe uti nk'umunyarwanda wumvishe gute amagambo ya Kabarebe? Mbere na mbere ya amagambo yavuze, kandi ntabwo yayavuze ari umuntu usanzwe, ni umuntu ufite amakuru menshi. Uriya ni umuntu koko, uko wabivuze, wabaye impunzi, warwanye urugamba rwo kuva mu Buganda. Ninjye sinemeranya na biriya byo kuvuga ngo urugamba rwo kwibohora nta warubaboshye. Bari mu buhunzi kimwe n'uko naba natwe tuburimo. Sinzi icyo bibohoye rero cyangwa uwari waboshye uwo ari we. Ikindi ni uko yavuze nk'umuntu usanzwe hano, mbese umuntu ufite ibintu byinshi azi kandi ufite n'ibintu byinshi yakoze we ku giti cye, cyangwa se nk'umwe mu bagize leta iriho muri iki gihe. Biratangaje rero kumva umuntu uri muri leta rimwe ivuga ko ifite ubushobozi ubu n'ubu, ko yateye imbere muri ibi n'ibi, ariko akavuga ati ubu duhunze. Kuki yumva ko bagomba guhunga? Kuki atumva ko wenda bagomba kuguma mu gihugu? Kuko nta gihe gishize bavuga bati twaratsinze, babyina intsinzi, bafite leta, bafite ibyangombwa byose. Hari n'igihe avuga ati leta ifite byose, ati ahubwo tubona n'ibirenzeho bidufasha kujya kuyogoza akarere. Ntabwo ushobora kuyogoza akarere udafite uburyo bwo kukayogoza. Ntibwira ko ubwo bushobozi bafite bwo kuyogoza akarere bashobora no kubukoresha banakora ku buryo batahunga ngo bakenere ko bazabura ubakira. Bafite leta, nibyo twagiye tuvugana nabo, wenda ubwo ndarengera gato kwa wambwiye tuvuga nk'umuntu usanzwe, noneho reka mvuge nk'umunyapolitiki. Bariya ni abantu twavuze tuti Abanyarwanda dushobora kwicara hamwe tukaganira, ariko ntacyo bigeze bakora. Ubu barimo kuvuga ngo bahunze ntibabona ubakira. Yazengurutse ibihugu byose bikikije u Rwanda, ariko nkibaza nti kubu ngubu bagifite aho bicaye, barumva ibintu byose bafite ubushobozi byararangiye, ku buryo igisigaye ari ugutegereza guhunga, ari ugutegereza ko batazabona ubakira. Aho niho bigoreye. Wenda ni ikibazo, njye ku giti cyanjye ntabonera igisubizo, ariko nkeka ko nk'abo bari muri leta byagombye kugira icyo bibabwira, ubwo bamaze kubona neza ko no guhunga bashobora guhunga. Murakoze rero, ntizimbye mu magambo. Murakoze Dr. None ko Kabarebe avuga ati akarere twarakayogoje, hariya akaba yarabivugaga ari mu Banyarwanda, bikaba byarumvikanye mu Banyarwanda hose. Buriya ninde ashaka kuvuga? Ni bande we nande bayogoje akarere, cyangwa bakayogoje gute, kuva hehe kugera hehe, bwana Dr. Etienne Mutabazi? Urakoze, njye nawe turimo kuvugana, ntabwo turi mu bayobozi akarere. Wowe aho wicaye, ubu naho nicaye, ntabwo twakaguye. Kabarebe rero azi Ushaka kudusobanurira rero? abo bafatanije kugira ngo bakayogoze arimo, kuko yavuze ati ntabwo avuze ngo twarayogoje, ubwo uwa mbere ni we, undi ni n'uwo bakorana ni Perezida Kagame, kuko Kabarebe ni umujyanama wa perezida ari munsi ye. Nta kuntu Kabarebe n'abandi bayoboza akarere perezida Kagame atabizi. Abandi rero ni abandi bose, bamwe bari muri leta, muri guverinoma, mu nteko ishinga amategeko, abasirikare, abo baha amategeko, abo batuma kwica abantu,
hari benshi bagiye bafatwa bikagaragara yuko bafite aho bahuriye na Leta y'u Rwanda. Mu Bugande Perezida Museveni twamwumvise avuga ati tugiye guhandura amavunja. Amavunja yavugaga n'Abanyarwanda bajyagayo kwivanga mu mikorere ya kiriya gihugu mu nzego z'umutekano, ndetse rimwe bagashobora no kugera ku bakozi bakuru bo muri Leta ya Uganda. Twabonye nk'uwahoze ari umukuru w'igipolisi Jenerali Kale Kayihura. Twabonye abantu bagiye bafatwa bitwa ba Rutagungira, twumvise abishwe, kandi u Rwanda rufitemo akaboko muri Kenya. Bagiye bavuga Abanyarwanda bagiyeyo bakicirayo abantu. Muri Tanzania, hano dutuye muri Afurika y'Epfo, habaye imanza nyinshi. Baje bica Koloneli Patrick Karegeya, bagerageza kwica Jenerali Kayumba Nyamwasa. Twe twese buri gihe duhora umuntu yatembera agenda areba inyuma. Bumvishe za Mozambique, abantu biciweho ba karemangingo, uriya wari uhoze ari umukuru wa banki, benshi, amazina yo urutonde ni rurerure, amaraporo arasohoka bakabihakana. Ariko ibyo Kabarebe bavuze bihamya neza ibyanditse muri ayo maraporo. Ibyo bahakanye ejo bundi umuntu wa kabiri uzi amakuru ahagije ku Rwanda yaraje ati akarere twarakayogosha, wenda yaravugaga akarere k'ibiyaga bigari, ariko wakongeraho na Afurika y'Amajyepfo aho ibyo bavuga muri SADC. Kuko ne nta gihe gishize yavuga ati muri SADC ati turadeploying, ati leta ifite minsi turagenda, bitwa Bahitimana, Bahabyarimana, abandi yandi. Biriya yavugaga wenda ari n'ikinyoma, avuga ngo yabisomye mu binyamakuru. Uribuka ibyavuzwe n'uwitwa ni umusenateri ubungubu Jean Pierre Dusingizemungu, ati tugomba gukora nk'Abayahudi, ati abatwiciye tukabakurikirana, ati tukabahungeta. Guhungeta no kubigoza ni kimwe, ati cyangwa tugakora n'ibindi bivuga kwica. Yewe ni byinshi twagiye tubona amaraporo avuye mu Bubiligi, muri za Australia, henshi henshi henshi. Nibyo rero Kabarebe yaje ati akarere twarakayogoje, ati ahubwo tuhunze nta n'abatwakira. Bikaba rero bivuga yuko niba ibyo bintu abizi yagombye no gutenda intambwe akavuga ati ni gute wenda twagerageza tukabihagarika. Yego burya baravuga ngo igiti kigororwa kikiri gito, iyo ukigoroye cyarumye wenda urakivuna. Sinzi niba byashoboka, ariko niba hari igishobora gushoboka, ubu ni umwanya mwiza wo kubikora kugira ngo wa mugani naramuka ahunze cyangwa na bagenzi be bazabone uwabakira, cyangwa se nibatamwakira nkawe nk'umuntu wakoze ibyo byose, wenda babakira n'undi bagize icyo bahuriyeho, umwana we, umuryango we n'abandi bameze gutyo. Ariko ibyo rero si njye ubimuvugira, ntabwo mwigisha byinshi, azi byinshi muri Leta. Ndimo kuvuga nk'uko wambaje, nk'umuntu w'umusesenguzi, nk'umuntu w'umunyarwanda asanzwe. Murakoze. Ni wowe ukoze Dr. Noneho rero ubundi iririya jambo aho rikomereye rinagoreye ni uko ubundi n'abantu nagiye mbaza nshaka kuryumva kuyogoza no kujagajaga ni amagambo y'Ikinyarwanda yaba yarakoreshwaga mu gihe abantu babaga bari mu ntambara kera noneho ku buryo umuntu abantu bagendaga kuyogoza ubisobanuye buruguti barishe muri Afurika y'Epfo bica Karegeya bagerageza Jenerali Kayumba bica ba Karemangingo muri Mozambique muri Congo i Bugande n'ahandi reka muri Kenya reka sinakubwira byumvikana ko ariya magambo nyine ese ushobora kuba ubona kimwe nanjye ko yaba yarateje inkomanga ku mutima wa Jenerali Kabarebe Dr. Etienne bigatuma
biriya avuga bimeze nk'amavamutima ye atuma yarashubije wenda ubwenge ku gihe, noneho nawe akavuga ati koko biriya bintu we n'abo umaze gusobanura bafatanije bakoze ntabwo byari bikwiriye. Ntabwo navuga inkomanga kuko bariya ni abantu bimenyerewe, kandi nibyo by'uko akenshi hari igihe bavuga bashaka kugira ngo barangaze rubanda. Biriya rero ibyo yavuze n'icyaba kiri ku mutima, numva ntashaka kubijyamo, nta nubwo nagira icyo mbivugaho, niba uzi icyo yabivugiye. Ariko iyo bavuze ge bati akarere twarakayogoje, bishatse kuvuga ko si rimwe si kabiri, ni kenshi, ni igihe babishakiye. Bumvise Perezida Kagame avuga ati tuzajya muri Kongo, badutumye batadutumye tuzajyayo. Urumva mu Bugande wagiye, erega buriya amagambo abantu baba baravuze imanza batajya basubira inyuma ngo barebe uburemere afite. Amagambo yavuze afite uburemere kubera uwayavuze uwo ari we, umwanya ariho n'ibyo azi. Kujagajaga ntabwo wakora ahantu hamwe ngo wavuze ko wajagaja. Wakozeho kenshi cyane, ufite ibyo ushoboye byinshi, ufite n'ibyo ushaka n'ibyo ugamije, kandi akenshi ugamije ibintu bibi. Mbese kuja ni nko guhiga Dr. Twajagajaze twahize sibyo? Birenze ibyo ngibyo, birenze ibyo ngibyo. Birarenze. Icyo ndimo kuguhakanira ntabwo nta nkomanga yagize ku mutima, ahubwo ni kwa kundi nk'aba bantu baba barasinze amaraso akabarenga noneho agatangira gusakara. Kuko nabivuga ngo kise wa mugabo we, ni ibintu bigoye, kuko buriya iyo bivugwa n'undi muntu wari kufuta wenda uriya avuze adafite amakuru ahagije, ariko uriya ni umuntu kuva ari mutoya uzi ibintu byose, kuko yagiye asubira buri gihe bari abategetsi icyo mbakundiye bavuga amateka rimwe na rimwe bakavugamo ibinyoma byinshi, ariko hari n'ibyo bavuga ari byo, cyane cyane bavuze ibyo bagizemo uruhare. Uriya rero nka buriya ari muri Kongo ahateraho ibitero muri za 97, 98 asubira i Gitona, yafashe kuntuzaho ingwate indege ya gisivitare ya gisirikare akajya Kitona agatera, ategeka ingabo za Kongo azi ko atari umukongomani. Perezida Kabila amwerekana ati uyu ni James Kabale, ati ni umwana wacu w'umunyamurenge. Yari azi neza ko ibyo atari byo, yari azi uwo ari we, yagombye kuba yarabihuje na biriya yavuze ati bigeze kutwirukana mu Bugande tuza Kibondo, ibyo byarabaye, ati batuza gutaha dusubirayo tugaruka duteye. Ntabwo rero umuntu ushyira mu gaciro yaba yaragiye muri Kongo ngo ajye imbere y'abakongomani ayobora ingabo afite Abanyarwanda bariya bamunyuza abande yande ba mu rukore, azi ko abo bantu ari Abanyarwanda koko babaye impunzi mu Bugande cyangwa ahandi, ariko akaba azi ko igihugu barimo atari icyabo. Biriya rero kuyogoza akarere nicyo bivuze. Igihe cyose yamaze ari minisitiri w'ingabo, igihe cyose yamaze ari umukuru w'ingabo, igihe cyose yamaze ari umujyanama wa perezida, azi neza ibyo bateguraga n'icyo byabaga bigamije. Asubiye inyuma akareba amadisikuru yavuze arebana na Sadeke, akareba n'ibyabaye nyuma yo kuyavuga, abantu bagiye bapfa bicwa yabigizemo uruhare n'abandi bari bafatanije. Aho niho wavuga uti umugabo yasinze amaraso y'Abanyarwanda arimo kumugaruka, nta nubwo nabyita kwivamo, birinze kwivamo, birinze kwivamo. Mbese ni ikintu nibwira yuko abahanga abasesenguzi bagomba kuzafata umwanya, amahoro n'ituze nibigaruka tukica tukabyandikaho tukavuga tuti u Rwanda mu gihe iki n'iki rwagwiriwe n'ishyano,
dore abantu bahemukiye abanyarwanda, abantu bishe abanyarwanda banageza ubwabo bakabyivugira nkaho bari mu nkera. Buriya uri mu nkera uvuga ibyo ushatse byose, mu nkera uvuga ibyo ushaketse byose, ukishongora, ugashyenga, ugatukana. Sinzi muri byo icyo Jenerali Kabarebe bashatse kuvuga, ariko ibyo yavuze twarabyumvishije. Murakoze. Aho utaranakomeza ni naho umuntu yibaza, kuko nyuma y'uko Jenerali Kabarebe aretse kuba aho basezerewe mu ngabo, niba yarasezerewe simbizi, ariko ngo yacyuye igihe, yagizwe minisitiri cyangwa se minister of state ushinzwe. Babita ngo ni abanyamahanga ba leta. Okay. Ni umunyamabanga wa leta muri minisiteri n'amahanga ushinzwe Afurika ushinzwe aka y'Iburasirazuba. karere. Afurika y'Iburasirazuba ni ukuvuga uriya muryango w'ibihugu birindwi, harimo Kenya, Tanzania, Uganda, Burundi, u Rwanda, Sudani y'Amajyepfo na Repubulika Demokarasi ya Kongo. Niko karere yavugaga bayuguje, niko karere abereye umunyamabanga. Biranatangaje kumva ko umuntu muri uriya mwanya yumva kuri ariyo disikuru ya mbere yo kuvuga, kandi azi ababwira, abamwumvishije, abo yayuguje. Abagande baramwumvaga, abagande baramwumvaga, bakibuka abantu babo. Yagize uruhare mu kwicira Kisangani, abo basanze mu Bugande mu gihugu cyabo bakabicirayo. Abanyakenya baramwumvishije, Abatanzania baramwumvishije, Kongo yarabivuze atunga rutateke ati murebe ibibayo, mu Burundi aribuka abo bisheyo, abigizemo uruhare aribuka. Yarashinzwe guhirika ubutegetsi bwa nyakwigendera Perezida Nkurunziza, ibyo azi ko n'Abarundi barabizi. Mbese nk'uko natangiye mbivuga, biragoye cyane kumva amagambo y'uriya mugabo. Sinzi niba ari nta nubwo akuze cyane, ndumva ari mu myaka za 36, aracyafite igihe kirekire cyo kubaho niba Imana imukomereje ubugingo. Ariko igihe rero ubwiye bariya abantu, wagombye no kuzirikana ko nawe uva amaraso, ko ibyo wakoreye abandi nawe hari abandi babigukorera. Nubwo usa nkaho unashubije iki kibazo nari ngiye kukubaza. Aravuga ngo turi igihugu gitoya kizengurutswe n'ibihugu byinshi, urumva? Uko niko atangira abivuga, ati turi igihugu gitoya kizengurutswe n'ibihugu byinshi. James Kabarebe ntabwo azi ko yenda ubwo mbese numva ko usobanuye biriya yavugaga ko ari biriya ashinzwe, ariko ayobewe neza ko inkiko z'u Rwanda zikora ku bihugu bine gusa: mu majyaruguru Uganda, mu majyepfo Burundi, mu burasirazuba Tanzania, uburengerazuba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Nibyo, kuko u Rwanda ni igihugu gito, ni ibirometero kare 26,338, niko twabyize. Ntabwo kuva wenda aho tubiviriye mu Rwanda rwiyongereye, n'ibyo bagerageje mu binyoma byo kuvuga ko hari ahandi rwageraga bazi ko atari byo. Imipaka yashyizweho niyo yemewe. Twumvishe Professor Clara w'umukongomani avuga ati dore imipaka y'igihugu cyacu. Sinzi niba ari kabare bayihindura. Nta nigeze numva bavuga ku butaka baba bakeka ko ari ubwabo mu Buganda, ariko ntibyarenze aho. Ntacyo bavuze kuri Tanzania, ku Burundi ntacyo, kuko u Rwanda ruzengurutswe na biriya bihugu. Nibyo, ariko niko biteye, si kabare bayishyizeho, kandi si nawe uzabihindura. Ibyo rero yagombye kumva ko niba igihugu ari gitoya, uburyo bwiza bwo kubaho ni ukubanira neza abaturanyi. Hagiye habaho muri kariya karere
imiryango yari igamije kugira ngo abantu babone uburenganzira bwo kuba bava mu gihugu kimwe akajya mu kindi, bakaba babayo, ndetse n'ababyifuza bakaba bakora imirimo yabo bakanaturayo. Ariko ibyo yaraje abishyira hasi muri biriya bintu avuga ati twayogoje akarere. Igihe rero wemera ko wayogoje akarere, jya umenya ko abo we wayogoje nabo bahita bumva bafite bwa burenganzira bwo karemano bwo guhaguruka bakakurwanya. Bakakurwanya kuko ntaba niba avuga ngo Abanyarwanda bagomba kubaho bakabaho neza, amenye ko n'abakongomani bashaka kubaho kandi bakabaho neza, Abarundi barashaka kubaho kandi bakabaho neza, Abatanzania ni uko, n'Abaganda ni uko. Urumva? Igihe rero wumva yuko ushobora kujya ahantu ugakora ibyo wishakiye, ukajya igihe cyose ushatse, abo waba ukurikiranyeyo, abandi bagiye uti wenda bagiye guhunahuna, cyangwa uti ntibaturemeye, bene ayo magambo ni amagambo burya adasibangana. Adasibangana gusa ku mpapuro, ahubwo adasibangana no mu bwonko. Buriya no mu bwonko. Perezida Paul Kagame ari muri Benin mu gihe cyashize yaravuze ati hariya hakurya ubona buriya harimo ahantu hahoze ari aho u Rwanda bituma Abanyekongo banaka umuriro cyane bisa nk'aho binemeza rwose yuko ziriya ntambara babashoje hariya bwari uburyo bwo wenda nyuma yaho yuko bashoboraga no kwigarurira ibihugu cyangwa uduhugu cyangwa uduce tw'igihugu. Ejo bundi numvise Umufaransa w'umunyapolitiki wa Jean-Luc Mélenchon ukuriye ishyaka bita Les Insoumis mu ijambo yavuze ubwo aheruka muri Congo yavuze ko bariya mu Rwanda bafite politiki ko mbese Congo igomba gushyigikirwa kugira ngo bahagarike iriya politiki yo mu Rwanda yise politiki expansioniste ni ukuvuga politiki yo kwagura imipaka. Ese aho buriya James Kabarebe ntabwo mu yandi magambo yaba yarashaka kuvuga ati dore twagerageje kwagura imipaka ngo tubashakire ubwinyagambuliro mu gihugu kinini none byatunaniye ubu rero tureke tugume iwacu uko hangana kose. Nibyo ibyo uvuze, reka mbanze yuko Perezida Kagame ashobora kuvuga yuko ari umushotoranyi gusa, ariko ntazakeke ko ari umuhanga mu mateka. Erega ntabwo kubera kuba ari perezida avuga ntagire usubiza, ntakeke ko abandi nabo badafite icyo bavuga. Biriya rero abavuga ngo aha hahoze ari iki, ariko we ni iki? We ni iki? Yumva nk'iki? We koko ni perezida, ariko tuzi aho yaturutse. Biriya rero byo kumva ko amateka ashobora kuyaha isura adafite itandukanye n'iby'abandi bize banazi neza kumurusha, sinzi niba hari icyo bimufasha cyangwa hari uwo bigira icyo bifasha. Ibyo Melancho yavuze rero byo politiki yo kumva ko bashobora gufata ahandi, nigeze kubikomozaho nusubiza ikibazo cy'indozi babajije. Imipaka igenderwaho muri Afurika ni imipaka yashyizweho yumvikanwaho. Ndumva hari umugabo wigeze kwandika ku birebana n'imipaka ya Afurika uburyo yashyizweho, umugabo witwa Boutros Ghali yahoze ari umunyamabanga mukuru w'umuryango w'abibumbye wo muri Egypte yabivuzeho cyane. Nigeze kuvuga ko imipaka ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, Professor Karara yabyanditseho. Ntabwo Kagame yaratwe igitabo yanditse kivuye mu bushakashatsi bute biriya bintu byo kwishongora by'abantu bumva yuko baruta abandi, abantu babega bigeze kuba ku ngoma, bakajya bagaba ibitero bakajya kwigarurira ibintu by'abandi, ariko ntibanagumeyo igihe kirekire. Kuko n'aha avuga wenda abashaka wenda kwereka abantu ko
mu gisekuru cyabo hari abami bajyaga bajya bagaba ibitero bagiye kwiba ibintu by'abandi, kunyaga inka, ariko ntabwo ajya atwereka niba barigeze bajya ngo bafate ubutaka babukomeze igihe kirekire. Kuba rero umuntu w'umujura yaza akaza akamena urugi akakwiba ibintu, ntabwo ivuga ko inzu yabaye iye, urumva? Kuko igihe ukangutse urazi ko igisambo ukakirukanka nawe, ukagikubita, ukagikomeretsa, ukakivugiriza induru, rubanda yose ikagiha induru. Ntabwo ari byo bivuga ko hariya bajya bashushanya bakavuga ngo hari ahabo, ngo kuko hari abantu bameze basa nkabo ari byo. Twagiye twumva kenshi Kagame yitwaza ati hari Abanyamulenge, iri ni Abatutsi, nanjye ndi Umututsi, buriya aho bari mu Rwanda niho rugera, aho ni mu majyepfo ya muri Kivu y'Amajyepfo. Za Masisi nabyo baravuga ati twebwe turi Abakongomani, urumva? Za hariya muri za teritwari za Nyiragongo, za he na hehe, za Rutshuru, abantu bamubwira ati hano ni muri Kongo, ntabwo ari mu Rwanda. Yirinda kuvuga kenshi cyane kuri ku Bugande za Gisoro, kuko azi ko ntacyo byatanga. Ntabwo ajya avuga hariya mu buha muri za Tanzania, kuko azi ko byamubyarira inda y'akabati. Biriya rero ni ibintu by'aba bantu b'intuza b'abanyamurengwe b'abanyarugomo, baba bibutsa ya mateka y'abasekuru babo, bari abantu b'ibisambo bagiye kunyaga inka ahantu, kunyaga y'abagore, ibintu bimeze nka gutyo. Ibyo rero ntaho bihuriye n'amategeko agenga imipaka y'ibihugu byo muri Afurika. Nanone Dr. Etienne Mutabazi James Kabarebe ubwo avuga ko bajagajaze cyangwa ko ndetse banayogoje akarere, ese urwo Rwanda rwo avuga ngo bagomba kurubanamo byanze bikunze rwo bararworohera? Ntabwo Rwanda iyo avuga ngo bazabana, buriya akenshi abavuga bariya Batutsi b'intuza b'indobanure, Kabarebe ba Kagame, nako Kagame mbere na mbere n'abega bene wabo n'abandi babegereye babaja, wenda na Kabarebe barimo ibintu nk'ibyo, abandi Banyarwanda ntibarimo, ntiturimo. Ibyo rero avuga ngo bagomba kubibanamo ngo ku gahato. Erega ntabwo ari buri muntu wese ukorera ku gahato, biriya ni ibyo avuga. Ariko natwe hari ibyo tuvuga tuti twabana mu bwisanzure, mu ituze, ku bushake bwa buri muntu wese. Biriya rero umuntu wese w'umunyagitugu uri ku ntebe ivuga ntasubizwe, kuba yabivuga ni ibintu bisanzwe, ariko yagombye no kwibaza ati niba bivuze gutya bizanakorwa, n'ibikorwa bizamara igihe kingana gute. Nicyo gituma ubona turi hanze tuvuga tuti yavuze twabyumvise, ariko nta n'agaciro twabihaye, ntabwo tuzabyemera, tuzabirwanya, tumwereke ko hari ibintu bizima byakorwa. None ko avuga kuriya ko bagomba kurubanamo ngira ngo mu byo avuga arabivuga ari mu kinyamakuru cy'igihugu cy'u Rwanda, yahabwaga interview n'umunyamakuru Cleophas Barore yicaranye ndetse n'abandi bantu batandukanye bari kumwe n'umukobwa wa Dr. Akingeneye nawe watanze ubuhamya yaguye mu ndege yari itwaye Perezida Habyarimana. Hashobora kuba wenda hari n'uvuga igitaye wenda n'uwagira ati ubanza hari James Kabarebe yaba yaraciye amarenga yuko bashobora kuba bari hafi kumvikana n'abanyapolitiki bandi batavuga rumwe n'ishyaka FPR, namwe murimo Dr. Etienne Mutabazi, kuko biriya nyine arabivuga yabivuze mu gihe
abenshi mu babangikanye n'ishyaka riyobora batse kuganira nabo imishyikirano mu bya politiki. FPR rero ikaba idakozwa ibyo byo kuganira nyine n'abatayishyigikiye. Ese urabona ari nk'amarenga yaciye ko haba mu minsi izaza zemera yuko n'abaruciwemo ndavuga impunzi kubera kutavuga rumwe na politiki ya FPR bashobora nabo kwemererwa gusasa inzobe na FPR maze bakumvikana kuri politiki yayobora igihugu Dr. Etienne Mutabazi. Mbo urakoze mpereye ku bantu nabonaga bari kumwe na Kabarebe. Ndumva ndabibuka, hari umugore witwa Domitri Mukantaganzwa, umugore njyewe nzi, umugore w'umugabo witwa Theoneste Mutsindashyaka. Mutsindashyaka buriya muzi ahubwo akiri n'umusiribateri. Ya ndamuzi Mutsindashyaka cyane n'uriya wayoboye umujyi wa Kigali. iyi ambasaderi w'u Rwanda muri Congo Brazzaville, ndamuzi. Buriya yize no ku ishuri njyewe nizeho, ndamuzi cyane kandi nawe azi ko muzi. Hari umukobwa wa Dokiteri Akinjye ni nyakwigendera. Ndumva hari n'undi mupasiteri ntibuka izina rye, abo ndumva mbibuka. Kuba rero uvuga ngo Kabarebe yacaga amarenga, sinzi impamvu agomba gucira abantu amarenga. Kuko nigeze kuvuga bariya ni abantu bari muri leta baracyafite ubushobozi, bazi ibigomba gukorwa. Ariko rero ikintu nakwita ubwibone, kwiyumva birengeje urugero, ubitange no kwivanga no kwiheba, sinzi impamvu batashobora guhitamo igikwiye. Burya mu buzima tubamo hari ibintu umuntu aba afiteho ubushobozi, urumva? Ibintu rero ufiteho ubushobozi ugomba kugira icyo ubikoraho. Hari n'ibindi uba udafiteho ubushobozi, ukenera n'abandi, ukenera no gutega amatwi abandi. Ibyo nabyo ugomba gushaka umwanya wawe ukareba iyo ufite ubushobozi ukagira icyo ukora. Igihe utabikoze rero abandi bo barabyikorera. Kabarebe rero ku muntu ku giti cye mbona ari bikeya, mbere nari bikeya bisigaye ashobora kubwira abantu bakamutega amatwi. Ariko nka leta haracyari byinshi cyane haboneka mu butegetsi uyu n'uyu wakwegera abantu bakaganira. Ibyo ni byo twifuje nk'ihuriro. Ndagira ngo nakubwiye ko ntabwo tubangikanye, ntabwo tugabana umurima n'abariya bagabo bari mu buyobozi i Kigali. Twe tuba mu buhungiro, baba mu Rwanda, twabasabye ko twaganira, ntacyo badushubije. Ibyo rero ntibivuga ko tubangikanye, ntabwo ntacyo tubangikanye. Ubu ngubu ntacyo duhuje, babyifuze twagira icyo duhuza. Turaniteguye kuko nk'Abanyarwanda tuvuga ururimi rumwe, tuvuga ko tuva mu gihugu kimwe. Ibyo ni ibintu twabiganira. Ariko si bariya ni abantu ibintu uzuganira nabo. Erega bariya ntabwo bajya bagira amasezerano na makeya bakurikiza. Uzashakishe kuva wumva ijambo RPF, FPR cya babyitaga n'umuryango, kuva wabumva muri za 1990 cyangwa na mbere yaho, wasangaga ari abantu bironze babeshya. Hari inyandiko nyansoma z'ibiganiro byagiye bitangwa n'umwe mu bantu bagombye kuba ari bakuru, musaza witwa Tito Rutaremara. Uzarebe nabonye afite na konte kuri Twitter cyangwa sinari namubona yandikwa kuri ibi byahindutse X. Ibintu baba yandika byo kwishongora bikwereka umuntu utiteguye kubana n'abandi, bikwereka wa muntu ufite imitekerereze yo guhaka abandi, imitekerezo yo kugira abaja barenze amase, abateruza ibibindi. Njye numva bene iyo mitekerereze badashobora kubona kure harenze amazuru yabo, urumva? Abo rero
ni abantu ubona babaho igihe kimwe bakarangira bagasibangana mu mateka abandi bagakomeza. Ariko rero mu gihugu haba hari abantu benshi abashyira mu gaciro rwose nta kibi kihari, nta ngorane zihari zo kuba abantu babatega amatwi bakaganira nabo kugira ngo turebe uburyo twakubaka igihugu buri wese afitemo ubwisanzure, afitemo amahoro, afitemo umutekano. Ibyo ni ibintu bishoboka. None se bariya nkiri aho ngaho nanone impamvu nari nkikubajije icyo kibazo ni uko bishoboka ko unakurikiye urebye muri za disikuru za Perezida Paul Kagame no ubushize igihe ahura n'abayobozi akavuga ko ari abantu batajya batinyuka kuvuga ikibi, ndetse hari n'izina yabahaye ko ari ibifobagane. Numvise abandi bavita ngo ni ibifofomanga, sinzi biba bivuga kimwe, bavuga ngo ni ibifobagane. Ndafeti ni ikintu gifobagana, ni ikintu kidagira forume ikomeye, ni ikintu mbese kidakomeye mbese. Noneho ubwo ku buryo nakunze no kukibaza abandi basesenguzi, ariko mu by'ukuri ntabwo nzareka gukomeza kubivuga. Ese buriya Kabarebe yabaye umujyanama wenda mu bya gisirikare, ariko bitavuze yuko amagambo avuga yo si n'aya gisirikare, usibye rimwe na rimwe yarimo avuga ibyabaye ku rugamba, aravuga nyine na bya yanavuze na bya bindi by'uko yanyereje indege ya gisivire yo muri Congo ikabajyana Kitona. Ariko none ntabwo kwa kundi gutinya Perezida Kagame nako gushobora kuba bariya abantu kubatera ihahamuka ku buryo ahabwa mikoro noneho akavuga ati dore ko abatanamwegereye atamubonaho atamubonaga akavuga ati reka yenda mbivuge nanjye ku buryo ubu ngubu yenda hari icyo yazatoramo. Ibyo twariho tuvuga wari gusobanura mvuge nti tugomba kubana muri iki gihugu by obligation par obligation nusomuze oblige mbese ni lazima ni ngombwa, nenda baba abari mu gihugu hamwe abo batabona ibintu kimwe n'abo muri politiki b'abanyapolitiki bari mu mpunzi nk'amwe mu ihuriro, wenda noneho hakaba hari n'ibyo wenda yagiye yumva akaba yaba yaranabitaye mu matwi yuko hariho na presiyo zindi ziriho zigenda zibwira shebuja ati ugomba kumvikana na bariya abantu mutavuga rumwe mu minsi izaza. Ariko noneho Kabarebe akabivuga kugira ngo ase nk'aho ateguza abanyarwanda ngo bitegure yuko hagiye kuzaba impinduka. Ibyo ari byo byose abajenero baratandukanye, ndibuka General Major Habyarimana hari abajya baducishirizaho amagambo ye, hari rimwe avuga ati mwitegure kuzabana na bariya bo muri FPR Inkotanyi bagiye kuza kuba hano. Yenda Perezida Paul Kagame uratubwira nabyo nimba ubona hari ubwo azageraho nawe akabivuga, mwitegure kubana na bariya bagiye kuza nabo ni abavandimwe. Ariko aho nari ngiye kukubaza nti Kabarebe akaba ashobora ni amukarye kubera ko atafesinga shebuja, ariko cyangwa se nabyo akavuga ati reka nse nkutera ibuye mu gihuru icyo rifashe kiba ari cyo kibwejuru. Numva ikibazo baje nikeke hakubiyemo ibintu byinshi, ariko reka mvuge ku byo nibuka. Hari ijambo nyakwigenda Perezida Habyarimana yavuze amaze gusinya amasezerano ya Arusha. Yari amaze gusinya amasezerano nari mukuru narenze ubwenge, hari n'ingamba zo kuyakurikiza, yavuze n'amagambo meza, ndumva
iyo video irahari. Mm. Hari abantu wenda bamwe babaye muri FPR babwiye kubera buko babonaga Perezida Habyarimana bakubwira ati ntiyari kubikora, ariko twebwe twabanaga nawe twari tuzi uko ateye yariteguye kubikora, ibyo twabitangira ukamwe. Ndagira ngo rero ntukagereranye Perezida Habyarimana na bariya bantu bari mu buyobozi. Bariya bantu bari mu Na buyobozi i Perezida Kagame. Kigali ni ishyano ryagwiriye u Rwanda, ni ishyano ryagwiriye u Rwanda. Nta na rimwe nari numva bavuga disikuru igamije ko Abanyarwanda babana. Bavuga disikuru zo kwica, bavuga disikuru zo kwikanyiza, kandi no mu bikorwa akaba ari byo bigaragara, akaba ari byo bigaragara. Nibyo koko abategetsi benshi iyo bagiyeho barikanyiza, bagerageza kwigwizaho ibintu, ibintu byose by'igihugu ugasanga biri mu muryango wabo, ariko ushyize hamwe Perezida Habyarimana na Perezida Kagame n'imiryango yabo n'abana cyangwa n'abagore babo, ndumva utihenze wabona aho umunzane uganisha. Cyokora ni byiza gutega amatwi buri wese ko abishaka, ariko nano ibyakozwe ubwabyo biba byigaragaza. Kuba rero Kabarebe yaravuze biriya, sinkeka ko ari ibintu yatumwe na Kagame cyangwa niba yanabimutumye, byaje bitinze. Ni bike, baravuga ngo too little too late, too little too late. Ntacyo bitumariye, ntacyo bitumariye. Icyo nigeze kuvuga, navuga nk'abakuriye leta, bashobora kuvuga bati twebwe nk'abantu ku giti cyacu twagize nabi, ariko dufite leta, leta ishobora kuvugirwa n'abantu benshi. Mu Rwanda hari abantu rwose bazima, mwaganira mukanumvikana, bikagorana wenda ariko bikarangira bashobora gushyira mu bikorwa ibyo mwasezeranye. Muri abo bantu Kagame ntarimo na Kabarebe ntibarimo, ariko hari abandi bigaragara ko wenda muganiriye bashyira mu gacu bakumva ko amasezerano ari amasezerano bakayubahiriza. Naho bariya bo bacanye uruti, gucana uruti buriya abantu babaye mu mico ya cyami barabizi. Kwica benshi. No, nta burya iyo wageraga kuri 21 barakuduhoraga, ntiwasubiraga ku rugamba, bavuga ngo wacanye uruti. Wakorerwaga umuhango umuti we uruti rw'umuheto rw'icyuma. Nibyo ngibyo. Bariya rero buriya byararangiye, ni nka cya giti nakubwiye, iyo kimaze gukura ntabwo kigoro, iyo kigororuye urakivuna. Bariya rero ushatse kubashakaho byinshi wabavuna, kandi siyo nshingano dufite ku isi. None Dr. kuri aya magambo James Kabarebe yavuze, ni iki wabwira abo yahahamuye kuko mu Rwanda ibyo ari byo byose hari abashoboraga kuba muri mu cyegeranyo cyakozwe na Radio Urumuri twabonye abantu bo mu Rwanda mu bibazo bashubije hari abenshi bavuze ko batari babyiteze batari biteze ko abantu b'abategetsi b'abayobozi bababwira ibyo guhunga. Ese abantu nk'abo wababwira iki? Wabaha irihe humure cyangwa se ni iki wababwira muri make Abanyarwanda bari mu gihugu bateze amatwi ariya magambo ya Jenerali James Kabarebe? Ikiganiro mwakoreze ku kiganiro mwakoze nacyumvise, mwavuze ko mwabonye ubutumwa bw'abantu ngira ngo 728, numva ari cyo kiganiro mwakoze. Ariko rero Yego. Abanyarwanda ntibakajye bashaka
ibisubizo byoroshye ku bibazo bikomeye. Kaba ari ibintu yavuze ni ibintu bikomeye. Kuba rero umuntu avuga ngo yampahamuye biratangaje, kubera yuko twe twahahamutse kuva kera kandi twahamuwe n'ibindi. Ntabwo byari ngombwa rero ko Kabare babivuga kugira ngo aribwo twumve ko duhahamutse. Dufite ibyaduhamuye, tumaze imyaka myinshi tuba mu buhungiro, dufite imiryango yacu tudashobora kuvugisha. Benshi bafite imiryango yasenyutse, biciye abantu, bakomeza kwicira abantu, bafite imiryango ifunze, abantu ntibaganira. Mbese bariya bagabo bategeka ni ka kamasa kazaca inka kazivukamo. Ibyo rero kuvuga ko uwahahamutse kubera ibyo Kabare bavuga, ahubwo we ndavuga ngo agena Imana, kubera wenda mbere yuko yari muzima twe ntabwo twari bazima, twe ntabwo twabazima, twe byahereye kera. Nuvuga ko rero Kabarebe ntacyo buriya nta n'ikidasanzwe yavuze mu rwego rwo guhahamuka. Aruhahamuka yaba yarahamutse igihe avuga yuko bagiye kugaba ibitero muri Afurika y'Amajyepfo, ahubwo abenshi twakomeje umutsi, ibyo bita kuba resilient, twabaye resilient, twanze gupfa. Naho tuba iyo tuba duhamuka tuba twarapfuye kiriya gihe. Iyo tuba duhamuka tuba twahamuwe n'amagambo yavuzwe na Jean Pierre Dusingizemungu uvuga ati niyo inkiko zacu imanza twebwe ntabwo tubyemera. Igihe avuga ati ababikira mujye mugenda mwemere munarungurwa ariko mukore akazi, byinshi byagiye bivugwa n'abandi, bakica abantu batuye umuntu nubwo apfa ariko ntitumufitiye n'impuhwe, warabyumvishije. Nicyo cyitwa ubu rero wahamutse kubera ibyavuzwe na Kabarebe hariya. Nkeka ko yaba ameze nka ya nyoni bita Autriche. Ni inyoni nini iba ifite umutwe muto, yabona ikintu kiyugarije igahisha ku gatwe, kandi igice kinini kigasigara kiri hanze. Niko byaba bimeze. Simvuze yuko abantu bose bagomba guhamukira ikintu kimwe, guhamukira rimwe, ariko mbabarire njye nta njye kandi n'abandi benshi tubyumva kimwe, ntabwo twahamuwe n'ibyo Kabare bavuga, ahubwo twumva ko ahubwo ari we wahahamutse. Uko atarahamutse ntabwo avuga biriya, ntabwo avuga biriya. Nigeze kukubwira nti biriya ni ugusinda amaraso yagira akakurenga ukavuga ibikujemo byose. Muri make rero Abanyarwanda icyo numva bagomba gukora ni gukomeza umutsi no kuba resilient, bakumva ko nta joro ridacya, nta mvura idahita. Dr. Etienne Mutabazi, urakoze. Nimba wenda nta kintu wakongeraho kuri iyi ngingo twariho tuganira, ndumva twayisubikira aha ngaha, tugafata akanya gatoya nyine tukajya no mu karere muri burasirazuba bwa Kongo. Hari icyo wowe ushaka kongeraho? Nta bindi byinshi kuko benshi babivuzeho, na magambo ngira ngo maze iyi minsi icyumweru cyangwa kigiye kurenga abenshi babivuzeho. Twakuzuzanya rero njye navize uko mbyumva, abandi nabo babivuzeho, hari n'ababivuze neza kundusha. Ndumva rero twajya ku ngingo yindi ikurikiyeho. Urakoze cyane.